Mirongo 98 bice 7 isiwa FM ikiganiro ni Love and Life umugezweho nange D4D nizera ko mwese mwamaze gushira kunsakaza amajwi zanyu kugira ngo tubane muri iki kiganiro nkuko narimaze kwibabwira rero uyu munsi dufite topic yacu uyu munsi iravuga iti ubwiza bwo kumubiri bushobora kudufasha kugira amahitamo meza cyangwa mabi mu buzima. Ubwiza bwo kumubiri bushobora kudufasha kugira amahitamo meza cyangwa mabi mu buzima. Iyi topic rero y'uyu munsi impamvu tugiye kwiganiraho ngira ngo mumaze kubimenya cyangwa se abanyarwanda barabizi muri rusange ko u Rwanda nicyo gihugu kiri mu bihugu bya mbere ku isi bifite abakobwa beza ndetse bifite n'abahungu beza ariko icyo tugiye kuganiraho uyu munsi nkuko tubivuze muri topic ubwiza bwo ku mubiri ni ukuba umuntu kwa kundi turebesha amaso ukabona umuntu ni mwiza utana kuvugishije ukavuga ati umuntu ni mwiza yaba ari umuhungu hari byo bitangwa abobogar hari abakobwa ukabona nyine icyuki ukabona mbese umukobwa uko agaragara asa neza pe rero iyi topic impamvu tuyiganiraho no kubera ko urubyiruko cyangwa se abantu benshi muri iki gihe usanga yaba mu gushaka yaba mu kubaho afite kriteria yashyizeho ariko zose zidafite aho zihuriye no kubaka ubuzima bw'ejo hazaza cyangwa se ugasanga yazishyizeho ariko zifite ukuntu zivangavanze ugasanga harimo gushaka ubuzima bw'ejo hazaza havanzemo irari havanzemo nabyitikira havanzemo kwipasa muremure havanzemo kwitinya havanzemo kwitinyuka birenze no kuvuga ngo ugakora amahitamo mbere mu byo ushingiraho uhitamo umuntu yabo mukunda yabo mubana ugasanga ikintu cya mbere umuntu arakubaza nimba umuntu ni umuntu ashaka cyangwa se uwabonye ubwiza bwe arumva ariwe ya wabuwe cyangwa se ugerageje nko kugira ngo umuhuze n'umuntu ukumva mu bibazo kubaza arakubaza ngo ni mwiza se ubwo ubwiza bavuga kubera ko ubwiza bw'imbere bw'umuntu ntabwo ubumenya kubera ko wamurebye ubwiza bw'imbere ubumenya bw'umuntu ubumenya iyo mwabanye cyangwa se iyo mwagendanye urugendo ntabwo ushobora kumenya abantu bose abantu bagenda mu muhanda ntabwo wamenya ibyo batekereza ntabwo wamenya icyo bifitemo imbere ubumenya n'uwo mwatangiranye urugendo cyangwa se ubumenya n'uwo mwaganiriye ubwo rero nubwo bwiza bw'imbere ubwiza bw'inyuma niba abantu ushobora kubona mu modoka ukahita ubona umuntu ni mwiza cyangwa se muhuriye muri bank cyangwa se muhuriye mu kabari cyangwa se muhuriye muri church cyangwa se muhuriye aho mwahuriye hose ukabona ni mwiza cyangwa se no mu kazi hari igihe ubona umukobwa ukabona ni mwiza ukabona umuhungu ukabona ni mwiza usibye ko wenda abahungu bo nta nubwo bakunda kuvuga ngo uyu muhungu ni mwiza nyine bakunda kuvuga ngo ni bogar ariko bogar nyine ubwo hari ibindi abasobanura no kuvuga ngo ubwo bwiza ubu ngubu kuri iki gihe ukurikije nibiri kubera hanze cyangwa se ibiri kuba ku muri reality y'ubuzima abantu bari kubaho urasanga abantu benshi abakobwa ariko impere ku bakobwa urasanga ikintu kinini gishyizwe imbere mu buzima bwabo ni kuba beza ikintu cyasohotse gituma yahindura uruhu aragikoresha ikintu gisohotse cyatuma asohoka mu rugo ashashagirana nicyo bakora ikintu gituma mbese umuntu mbese atira attention y'abantu ku rwego rwose rushoboka ku buryo abantu bamufataho umwanya bavuga ko ari mwiza hari gihe rero muri iki gihe usanga noneho n'umuntu wari n'igikara yisize nk'ibintu ku buryo ubumubona ukagira ngo ni umuzungu kubera ko byose bihari ni ukuvuga ngo ni bwa bwiza abantu turi gutindaho muri iki gihe byatangiye kwangiza imibanire y'abantu kubera ko iyi topic tuba twayizanye kubera ko hari abatubwiye ngiye umukobwa naramukunze yari mwiza ariko nyine kubera ubwiza bwe ugasanga afite ukuntu ntendeka nkaza kubimenya nyuma urumva ni bwa bwiza bw'inyuma kuko umuntu mwiza w'imbere ntabwo akundana n'umuntu ngo ajye no kumutendeka icyo ni kimwe cya kabiri ugasanga hari abavuga ko gukundana n'umuntu mwiza iyo ufite umukobwa mwiza mukundana cyangwa se iyo ufite umuhungu mwiza mukundana cyangwa se iyo ufite umugore mwiza cyangwa ufite umugabo mwiza ku isura reka mbyite gucyo kugira ngo tubyumve kimwe usanga bakubwira baguciraho imigani bakakubwira ngo gukundana n'umuntu mwiza ngo ni nko gutera igiti cy'amapera ngo imbere y'ishuri rya primaire bishatse kuvuga ngo ni mentality yagiye mu bantu iri kwangiza kubera ko kuba ufite umugore mwiza cyangwa umukobwa mwiza mukundana bakumvisha ko atabakunda wowe gusa
ubwo ni bwa bwiza bw'inyuma twavuga ugasanga umuhungu araho ngaho rwose ni rudasumbwa ameze neza ni bogare rwose arabyujuje yateri ibyo byuma abakobwa bakunda cyangwa se yakoze niyo kofi abakobwa bakurikira saba abakobwa gusa n'abahungu none ngo byarateye basigiye bakurikira kofi ugasanga ubuzima bwe bw'uwo muhungu yahindutse umuntu nawe uziko ku isoko ashakishwa mbese akigira umuntu w'ikirya bose reka cyangwa se ikirya bareze reka myite gutyo ugasanga ni wa muntu kubera nyine azi ko hari abantu benshi bamureba kubera ko azi ko hari abantu benshi bamwibazaho kubera ko yageze ahantu hari abakobwa abona bose mbese bamutekereza cyangwa bamwibazaho cyangwa bamwifuza ugasanga nawe byamuteye ikintu cyo kutagira umurongo uhamye agenderamo uyu munsi arabafite uyu nguyu kumureka bikamworohera kubera ko niwe waje amushaka ejo agafata undi hano kumureka bikaba byoroshye bikaza gutuma hari abantu benshi banyuze ku muntu umwe kandi uwo muntu akababona yarangiza akabavuga muri sosiyete bimwe mu bibazo abajene bafite ndetse si n'abajene gusa n'abagabo bubatse cyangwa se abagore bubatse bafite n'ubwibone reka byite ubwibone kubera ko nukwireba ukareba ukumva umeze nkaho hari ukuntu wowe mbese Imana ishobora kuba yarakuremye ikakurengerezaho ku bandi kandi burya uko biri kose uko waba wibona ko ariko kose haba hari undi muntu ku isi urenze kuri wowe nukuvuga ngo rero ubwo bwiza impamvu twabugarutse kuri topic y'uyu munsi tuvuga ko bushobora kugufasha cyangwa se bukakwangiza impamvu twabugarutse no kubera ko hari igihe reka mere ku bakobwa nzajya avuga n'abahungu hari igihe usanga umukobwa yarirebye ubwiza nta kindi kintu afite nayo mafaranga ntayafite akireba ubwiza we akishyiramo ko nyine abantu bose baza kumushakaho ubwiza akumva ko afite amahitamo yo gukora mbese akajya akatira abantu bose kubera ko nyine yumva ko ubwo bwiza atibajije ati njyewe ubundi njyewe nimara uyu muntu namara kubona ubwiza bwanjye ni iki kindi kirenze ubu bwiza nzamugezaho ni ukuvuga ngo kubera kwireba hari abantu benshi baca mu buzima bwe rimwe na rimwe harimo na wa wundi wakabaye abana nawe cyangwa se wakabaye ari uwe kubera ubwo bwiza akamukatira hari ukuntu abantu bajya ugasanga nk'abakobwa bose ni beza bakoze nka groupe bagendamo ugasanga mbese ibintu byabo byose birashingira ku kuntu bo birebye inyuma bameze urumva ugasanga noneho hari abahungu nabo bareba muri iyo sans bakareba umuntu bakareba ari mwiza ntabe yagiye ikindi yibazaho akaba yamwinjira mu buzima cyangwa se yamwinjiza mu buzima bwe kubera icyo cyonyine ni ukuvuga ngo ikiri kuba nuko si kuri bose nituvuga turaza no kuvuga ku byerekeye abafite ubwo bwiza ariko bafite n'ikindi biyongereyeho izindi ndangagaciro biyongeraho noneho bakaba beza kurushaho ni ukuvuga ngo ikibazo gihari hari abahungu nyine bafashe nka gahunda yo kuvuga ngo nta gukunda umukobwa umwe kubera ko bazi ko benshi babashaka babakurikiyeho ubwo bugara hari abakobwa bicaye bavuga ati jyewe uriya ntabwo namwemera umuntu se umeze kuriya ntabwo namwemera umeze kuriya akabivuga bitewe n'uko amubona ubwo bwiza rero rimwe na rimwe bujya butuma kubera ko uko twireba muri miriwari cyangwa se uko twireba abantu batubwira uri mwiza cyangwa se abantu benshi baduha iyo compliment hari igihe bigutera kumera nk'aho mbese ari kuyobora rimwe na rimwe ibifite akamaro ntube ari byo ureba ahubwo nyine ukareba abantu batekereza nk'uko utekereza ndetse kenshi na kenshi bikagutera ariko nabyita ubwibone butuma wa wundi wawe ashobora no kuza kubera ukuntu wagize abantu bakunyuzeho baje gukurikira ubwo bwiza yakubona cyangwa se wabubona kubera kumuca amazi no kubera ukuntu usa bigatuma atambuka mu bandi nyine baguciyeho nabe yakubona nimwe mwahuza kubera ko ubwo bwiza bugushuka mu buryo bumwe cyangwa ubundi hakaba abahungu
muri iki gihe usanga umuntu arashaka atinze bitewe n'iki bitewe nuko mu gihe cye muri icyo gihe yibonaga akabona nyine njyewe barankunda ndu muntu ndi bogar mbese agatekereza kuri ibyo gusa icya mbere yabitakarijemo ubushobozi yari afite bijyanye n'amafaranga icya kabiri kubera gushaka guhora ameze gutyo agaragara gutyo yabifasheho umwanya munini kuruta uko yatekereza icyamugirira akamaro icya gatatu uko yagiye abagira ari benshi niko bagiye nabo bamuvaho bamuvuga ukundi biza gutuma wenda atinda gushaka yagira ikihe cyo gushaka ugasanga ashatse ubonetse uwo ari we wese kugira ngo ave mu nzira dufite ingero nyinshi usanga umuntu ameze nka ka wa mugani bavuga ngo utinda mu nyama ugacyura ibihaha cyangwa se ugafata umuntu kubera ko hari ibyo muri iyi minsi basigaye bitanga amavase ugafata umuntu ukamushyira iwawe kubera ko nyine asa gutyo ariko nta kindi kintu mu mutwe kirimo rero iyo tumaze kuvuga kuri topic n'ibiri kuba muri societe y'abanyarwanda cyangwa se ku isi hose kugira ngo dusangire ijambo kuri ya nimero yacu twibaza ikibazo iyo ibari parti imwe y'igize ikiganiro twibaza ikibazo kugira ngo noneho namwe mu kigireho ijambo tukiganireho tucyunguraneho ibitekerezo tugiraho tuvana imyumvire tugize naho tuyigeza ikibazo rero twibaza ubu ngubu ni ukuvuga ngo ese koko ku bakobwa no ku bahungu ubwiza cyangwa uko basa bigomba gushyigikirwa n'ubumenyi nibyo koko ku bahungu ndetse no ku bakobwa ubwiza cyangwa uko basa bigomba gushyikirwa n'ubumenyi turagaruka mu kanya twafunguye umurongo kugira ngo twungurane ibitekerezo tubiganireho ndetse twakire n'ibibazo cyangwa se inyunganizi kuri iyo topic ndetse ni kuri icyo kibazo turi kwibaza kugira ngo tuganire turebe icyo twahindura muri societe cyangwa se icyo twakongeraho kugira ngo ubuzima bwacu bugire ukuntu buba buhagaze ndetse tugire uko tujya tubaho ubuzima bufite intego nizera neza ko mumeze neza aho muri nizera neza ko mwakurikiye ikiganiro nizera kandi ko ubu ngubu tugiye kubana mu minota isigaye tuganira kuri iyi topic ndetse no kuri iki kibazo turi kwibaza topic uyu munsi dufite ni ubwiza bwo ku mubiri bushobora kudufasha kugira amahitamo meza cyangwa amabi mu buzima hanyuma ikibazo turi kwibaza tugiye gusangiraho ibitekerezo turibaza tuti ese koko ku bakobwa no ku bahungu ubwiza cyangwa uko basa bigomba gushyigikirwa n'ubumenyi cyane cyo kibazo dufite turi tugiye kuganiraho umurongo urafunguye ni 07/8/2034/93 waduhamagara yaba igitekerezo yaba inyunganizi ndetse nuko uri kumva ikiganiro ndetse n'ikigufasha mu kiganiro Love and Life to dushaka kubyumva waduhamagara rero umurongo urafunguye ariko turi kuganira iki kibazo kimaze gufata indi ntera kubera ko usanga nyuma yuko urubyiruko rwitinya kubera amafaranga bavuga ngo nta mafaranga mfite kugira ngo mbe nashaka ubu noneho haje n'ikibazo cy'ubwiza buri kugorana dufite umuntu kuri telefone isibwe femalo hello wi mwiwe neza mwiwe umwitwa wande muherereye he ni banki ta Fiona ndikamonde Fiona umeze ute meze neza ikiganiro wagikurikiye nagikurikiye ubu bwiza cyane cyane abakobwa nibo bakunda kubwirebaho bakisebuka cyane kurusha abandi rwose ntago abahungu ari cyane nk'abakobwa ariko abakobwa aho bari hose aba inshuti zanjye n'abandi bari kunyumva bagomba kwisubiraho rwose benshi cyane cyane ku masitasi WhatsApp nyine bari kubyamamaza cyane kandi ntabwo ari byiza rwose biranangiye nuri kubona se Fiona urakoze ku gitekerezo cyawe ariko uri kubona ko ubwo bwiza abakobwa baba bafite buri kubazanira abenshi ntabwo tuba tuvuga bose tuba tuvuga ibyo tubona muri societe biri kubazanira ibibazo kuruta uko bibazanira ibisubizo cyane cyane rwose kubera ko babaho bameze nk'aho bari gucuruza ubwo bwiza cyane reka nkubwire ubwo bwiza ukuntu iyo mbibona ndi umukobwa ariko ubwo bwiza buri kuza ntago ari amasura yabo bavukanye ni ama mekapu yaje yego rero iyo babyisize bakireba mu ndorerwamo babona baseye bahindutse hanyuma bajya mu muntu reka nguhe kigali hari uwo nabonye
kuri TikTok ari kuvuga tuzine ta kuzanjya kugira ngo nziryamane ngo ndajya mu muhanda bose baje bandeba. Urumva rero izi messages nizo ziri gukora ku bakunzi. Bigeze naho mu bukwe usanga umugeni yagize emotion adashaka kurira ngo bitamukuriraho makeup. Ugasanga ni igikarasa nk'inkono yabaye inzobe namara gukaraba urabona ari gusukundikura. Noneho byajemo nuko bateye gusanga aragura ikintu gituma atera neza cyane bari kwambara ubusa buri mana ibi bintu rwose mu bidufashemo muzengurukamo uzareba n'abakobwa benshi ntabwo ari abahungu cyane ahubwo ni abakobwa biganje muri iyo mico yego. Kubera ko murakoze cyane Fiona kandi turagushimiye kuba wakurikiye ikiganiro. Nkuko Fiona rero abivuze murabyumva ko ikibazo nawe arakibona kandi ni umukobwa arakibura abakobwa bagenzi be kubera ko kenshi na kenshi icyo biri gutera muri iki gihe nuko hari ukuba uri gushaka amaramo ukoresheje ubwiza noneho bigatuma unavuga ngo sinabyita kurengera reka mbyite gutyo noneho uko kurengera ukabireba muri sense yuko hari icyo bigiye kugufasha ako kanya bitavuze ko kuba mwiza cyangwa se gusa neza cyangwa se kugira icyo ukora kugira ngo ube ufite isuku umeze neza atari byiza ariko hari kuba umeze gutyo kenshi na kenshi ukagira nuko witwara bijyanye n'ukusa bituma rimwe na rimwe hari igice cy'abantu cyangwa se hari abantu bakubona ko indangagaciro zawe zose zishingiye ku kusa no kuvuga ngo indangagaciro zawe zishingiye kuri tiro cyangwa se izo fondote cyangwa se nibindi bisiga cyangwa se icyo kibuno washyizeho no kuvuga ngo icyo kibazo kiri gutuma icya mbere kiri kwangiza urubyiruko kubera ko urubyiruko rw'ubu narwo amara gushyiramo ku gacupa ke cyangwa se amara kuzenguruka nta muntu ukishaka kwikoza umuntu udasa neza ubwo gusa neza navuga ngo umuntu utishushanyije reka mbyite gutyo bose bari mu nkubiri asate ameza ate bigatuma noneho n'abakobwa bagendana nabo ntabwo ushobora kuba wahura n'umuhungu w'inzozi zawe wibona ubwiza noneho bigatuma n'umuhungu w'inzozi zawe cyangwa se umuhungu wakugize inzozi ze nawe mutahura kubera ko hari uko uri kubeshwaho n'ukusa inyuma bivuze ngo rero biri kwafectinga yaba abakiri bato yaba n'abari mu ngo kubera ko uragenda ugasanga ari umwana ari umubyeyi ntaho ushobora kubatandukanyiriza nimba umwe hari ibigezweho byaje n'umwana arashaka kubikora kindi cya kabiri abana nimba umwana yarakuzi hari ukuntu usa akajya abona hari ibintu wisiga ukaba mwiza ni ukuvuga ngo nawe ikibazo cyose yagira mu gukura kwe azakura azi neza ko ashobora kwihindura ejo bundi rero ugasanga imico igenda yaduka yo kwibagisha kugira ngo ugire uko utera cyangwa se kwibagisha kugira ngo ugire uko usa irakwiriye umwana wawe akabikora ntabwo ari bose bihira hari ababikora bikabagwa nabi ugasanga wenda nk'umwana wawe urabikoze bimuguye arabikoze kubera ko yabikubonyeho cyangwa se yabyumvise ku bantu mugendana bikamugwa nabi ejo bundi ukaba uri kurira mu myotsi uvuga umwana wanjye arapfuye ushaka kubeshya icyo azize kandi wenda ari ibyo bikanseri yarwariyemo cyangwa se ari ibyo birwara akuye muri ibyo yisiga atazi aho biva ni ukuvuga ngo kubera n'icyo kibazo gihari cy'abantu barwana no gusa uko bataremwe reka mbyite gutyo usanga n'abantu mentality cyangwa se abantu imyumvire yabo yaragiye igasa nk'aho ishingira kuko babona abantu kuruta uko bumva ibyo bavuga ni ukuvuga ngo iki kibazo cyangwa se iki gitekerezo nubwo tuba twazanye topic ariko kiba ari ikibazo kiri muri sosiyete kubera ko nimba ukundanye n'umukobwa wenda warize amashuri yawe nta kibazo cy'amashuri ufite wenda ufite ako kazi kawe ariko umukobwa akaba ari umuntu iyo muhuye arasa neza cyane araburiye ameze nk'inyenyeri ariko wazamuca urwaho hari nka mu gitondo abyutse ukagira ngo nakavura ivundi ni ukuvuga ngo swat uramwemera mu bane kubera ko wari wamukunze cyangwa se uramwemera mu bane
ujye umushakiraho undi nawe wita ko ari mwiza kubera iki kubera ko warebeye kubwiza burebeshwa amaso niyo mpamvu ikibazo twibajije turi kwibaza namwe mudufasha kugira ngo tucyugurane ibitekerezo turibaza tuti ese koko ku bakobwa no ku bahungu ubwiza cyangwa uko basa bigomba gushyigikirwa n'ubumenyi mwebwe murabyumva mute umukobwa cyangwa se umuhungu bogar katubyite bogar none uyu munsi gym nyine byaracitse umuntu ajya muri gym yatangira gukora gasporo hakwinjira umuntu gym nyine ugatangira kuyikora insobane no kuvuga ngo ibintu birahindutse hinjiye umuntu udasanzwe swati n'umukobwa swati n'umudamu swati n'umuhungu mbese ibintu byose ubwo bwiza busigaye bubikurura no kuvuga ngo na bya mitekerereze bya binda abantu bashingira havuga ngo nzuba ku rugo cyangwa se nzaharera abana banje gutya nabwo bikibaho kubera ko hari ikintu kiguca mu maso kigasa nkaho kibitwaye niyo mpamvu twibaza ngo ibyo byose kuba ubwiza bw'inyuma ku bahungu cyangwa no ku bakobwa bikwiye kuba bigomba kuba bishyigikirwa n'ubumenyi ubumenyi tuvuga ntabwo ari bose baba bagize amahirwe yo kwiga amashuri nka yose ariko ubwo bumenyi tuvuga n'ubumenyi bwa ndavahe ngeze he ndajya he kuko ibyo ni ibintu bitatu bishobora gutuma icya mbere ushobora guhitamo umuntu icya kabiri bishobora kukubuza kugira icyo ukora ku mubiri wawe kandi bishobora gutuma ureba kure y'ibyo byose ukagira icyo ugeraho kera wenda story zacu kera tuba mu bintu byo by'isengero cyane wasangaga kera abakobwa beza cyangwa se abakobwa reka twe kuvuga abakobwa beza abakobwa babi ababi bwo vuga no kubarebera inyuma ku isura ukamureba ababi abahungu badasobanutse babaga bari muri korali bajyaga mu makorali nibo baririmbaga nibo baherezaga kwa padiri babaga ari abantu nyine mbese bameze nkaho nyine nta kindi kintu muri societe bakora cyangwa bajyamo ngo kibabere bakahita biyegurira imana urumva byabaga bimeze nkaho ni nko kuburaho ujya ukajya mu bwihisho bw'imana reka mbyite gutyo none uyu munsi byarahindutse uyu munsi ntabwo ari babakobwa bikimeze gutyo ahubwo noneho kugira ngo ujye muri korali ni cyangwe ni ukuvuga ngo hari ababijyamo iyo tuvuga gutyo ntabwo tuvuga ko byose ariko bimeze tuba tuvuga bimwe tubona muri sosiyete hari ababijyamo akajya kuririmba ejo bundi wanamubaza ibyo aririmba ukabona ntabyumva neza ntazi n'ibyo ari byo ariko wamubaza ibintu bya makiyaje zigezweho akaba abizi akaba ari umuntu usobanutse muri ibyo bintu impamvu ni iyihe ni ukubera ko kwa kuririmba kujya imbere y'abantu yabikoresheje nka spotlight ituma agaragara niyo mpamvu usanga nibyo navuze ko biteza ibibazo byavangavanze ibintu byose usanga umuntu ukamubona ukareba ukwasa ukavuga ati uya muntu ukwasa niko n'umutima we usaba bitewe n'ahantu umubonye wenda umubonye muri korali runaka wamugeza mu rugo cyangwa se wamugeza mu buzima ugasanga ni idebe ryihirika ni ukuvuga ngo ibyo byose biva kuki biva ko wa muntu yakoresheje bwa bwiza bw'inyuma ariko yibagirwa kubaka ubwiza bw'imbere ni ukuvuga ngo ibyo ni challenges duhura n'abantu urabona umukobwa ukamusuhuza wenda murakorana wenda murigana wenda mufite mwahuriye mu bukwe wamusuhuza umusuhuje gusa kugira ngo wende umubaze amakuru ukabona rwose arashaka nko kukwinyura mbese ukabona uri kumufatira umwanya kubera ko ari kwibaza ukuntu wowe wahagarara ukamusuhuza niyo mpamvu usanga rimwe na rimwe abo babayeho gutyo usanga niyo bagiye gushinga urugo usanga bafite inshuti nyinshi babipfa kubera ko usanga wakakubajije ati uriya muntu se wenda indangagaciro ze ni izihe arakubaza ngo kira kintu wagisanze ute urumva ese buriya muzabyara umwana umeze gute ukagira ngo abantu bahindutse imana ese buriya uriya muntu usa kuriya urabona azakugeza kuki ntakubajije nimba wenda n'ubushobozi abufite ariko ngo kubera ukuntu asa hakaba rero n'abandi nyine bimaringa bameze nk'aho iyo ugenda mu nzira urababona bameze nk'abari kumodaringa usanga
umwanya munini w'umunsi nibyo yiberamo ari yitaho arakora byose bishoboka abundi yinyuze nko kwa rubangura acibi kuba yiburishe ejo uzamubona cinkandi bicike ariko nujya kumureba iyo ugeze nkaho bigira cyangwa se nkenka nkaho bakorera nibwo byumva neza usanga nibyo akora rimwe na rimwe ntabyazi kubera iki bwa bwiza bwe bwaragiye bupfukirana reka mbyite gutyo bupfukirana kwagushaka kwagukamwa imbere nukuvuga ngo ntabwo akiri wa muntu wa mwimbere abari wa muntu gusa w'inyuma wihirika ejo byahinduka nyine ugasanga niwe uwayo wa mbere mu kwishyira muri prison rero turakomeza kuganira nimero yacu ni 07/08/2734/0/08/2734/93 mwaduhamagara mukatubwira uko namwe mubyumva nuko mubitekereza nyaboneka ntago turi kugira ngo tufate igice kimwe cy'abantu tugitera amabuye turi kugira ngo twungurane inama zituma ikiza ufite uyu munsi wongeraho ikindi kintu kugira ngo kibe kiza kurushaho iki kiganiro ntago tuba turi kugira ngo tubreminge abantu tuba tugira ngo tugirane inama dufite umuntu kuri telefone ndabona uyu nguyu agiye tabashije gucamwo ariko turacyari kuganira nababwiraga ntabwo tuba turi iki kiganiro ntabwo cyagiyeho kugira ngo tubreminge abantu cyangwa se bo batubreminge iki kiganiro cyagiyeho kugira ngo tujye tuzana topic ziri muri societe y'abanyarwanda cyangwa se ku isi yose noneho tuziganireho hari ushobora kuba yirimo ari muri iyo eta cyangwa se ari muri icyo gice cy'abantu bameze gutyo akaba yakwitekerezaho akabivamo haruba ashobora kuba yarafite gahunda yo kubijyamo kumera gutyo akadavuga ati bya bintu ndumva bishobora kuzambera nabi akabirekeraho harundi ushobora kuba bitaramubayeho akigisha abandi nicyo kiganiro cyabereyo ni kibazo kibonwa n'impande zose yaba abakobwa ndetse n'abahungu kandi ariko impamvu tuba tukiganiraho nuko ari ikibazo kimaze gukura ku buryo usanga gitangiye kwafekta cyangwa se gitangiye kugira uruhare rutari rwiza kuri sosiyete kubera ko turimo turakurura si bibi kugira ngo wige ibintu sinabibi kugira ngo ugire icyo ukora ariko ni bibi cyane gukora ikintu gituma ejejo bundi ufatwa ukundi muri sosiyete nukuvuga ngo ntabwo turi kuvuga ko abakobwa beza bose ariko bameze kuko hari abakobwa beza turaza kubavugaho nabo tunabashimira hari umukobwa usanga ari mwiza pe wamureba nta na makiyaje nta n'ikintu kimwe ukavuga uti uyu mukobwa ni mwiza hari umugore ubonuka ni mwiza hari umugabo ubonuka ubona rwose ameze neza arasa neza ukabona n'umugabo ariko noneho wanamuvugisha ukumva ibintu atekereza indangagaciro afite aho yerekeza ukavuga uti wow imana izi kurema kabisa ariko hakaba n'abandi usanga nyine reka mbatere story gatoya nigeze njya muri defense y'umuntu yantumiye rwose ndagenda na madamu rwose turicara nako yari yatumiye madamu noneho madamu arambwira ati tugende nk'ibisanzwe rero twebwe duhora turi kumwe reka tugende rwose nsaburuza ku kazi rwose ndagenda njya muri defense y'umuntu byari kumanywa amasaha y'akazi ngezeyo bajya bamubaza ikibazo ku gitabo yitwa ko yanditse arangiza amashuri aho gusubiza agatitira aho gusubiza bakamubaza ibintu byanditse mu gitabo tipaje ya mbere iyi ni ibintu wanditseho introduction yawe hari ibintu wanditse uvuga ibi n'ibi n'ibi twagira ngo tubwireho gatoye nkabona arareba icyoroshye aho ari kumubaza bamubaza ati se kutureba ntudusubize nkabona arazengamara mu maso nkabona nta kintu na kimwe mu mutwe we amaze imyaka itatu ashyiramo cyangwa ine muri kaminuza amaze imyaka ine cyangwa reka tubyite ine mu mutwe we ntacyo ashyiramo ahubwo mu mutwe we harimo kwikoraho kugira ngo eba ku ishuri aba ari umuntu utwika kuko ibyo bihita bigaragara warangiza rero ukava nk'aho ngaho noneho nabo bakagoba ugatambuka ugakomeza mu buzima busanzwe ubwo bwiza ukavuta barahantambukije ukumva uri kimene mu byerekeye ubwiza wagera no muri sosiyete bikagenda gutyo ntabwo mvuze ko bitabahira ariko bigera igihe
ni garanti ni ukuvuga ngo ntabwo ari ibintu ushobora kubaho ubuzima bwawe bwose, ni ibintu bibaho bikakuzanira ibibazo, noneho muri cya gihe wakabaye wicara usubiza amaso inyuma ukavuga uti kabisa nazamutse gutya, bigenda gutya, aha byangendekeye gutya, nuba ari wowe bikakuzanira trauma. No kuvuga ngo ugira ni nko kuvuga ngo icyo gihe uri kwireba ubwiza uburi kubika trauma yo mu gihe kizaza, kuko ubwiza bwawe bwakabaye bujyana no mu mutwe. Reka mbyite gutyo. No kuvuga ngo turi kuganira ariko nabandi baratubwira uko babibona, ariko kubigaragara nuko yaba umusore bari gushaka uyu munsi biri kwitwa gatwiko, kubera ko urajya kubona ko umuntu ahanuje reka mbyite guhanuza yatereye ivi bamaze nk'ibyumweru nka bitatu, ukabona ni nko gutanguranwa ngo batazamumutwara. Icya kabiri ugasanga ufite umugore ni mwiza cyangwa se ni mwiza cyangwa umugabo n'ujye utekereza neza, uhora uhangayitse uvuga uti buriya bwiza bwe baramutwara. Umuntu rero kandi nawe umeze gutyo bashobora gutwara kubera iyo mpamvu, uwo muntu nakubwiza ukuri ko abari nk'ingunguru yihirika nta kintu kirimo. Ni ukuvuga ngo rero icyo turi kuganiraho tunguranaho ibitekerezo kuri 0788 2034 93 93, turaza gusoza cyangwa se turaza gusoza tureba inama n'iki twakora. Ese ni iki cy'ingenzi ubundi dukwiye kuba tubaho dute? Ese ubundi ndamutse ndi mwiza bigaragarira abantu nkwiye kuba mbikoresha gute? Ese ubundi mbaye ndi mwiza mfite no mu mutwe meze neza, ni iki bishobora kumfasha mu buzima? Ibyo byose nibyo turi buganireho mu kanya. Ndagaruka, telefone iracyariho ni 0788 2034 93 93. Ndagaruka mu kanya nyuma y'indirimbo dukomeza kungurana ibitekerezo. Nizera neza ko mwese aho muri buri wese ari gutekereza cyangwa se ari kureba aho bipfira cyangwa se aho yabikoze neza, niba warabikoze neza kabisa komerezaho. Niyo mpamvu n'ikiganiro cyaje kugira ngo tujye twigisha cyangwa se tuganire n'abandi ku byerekeye ubuzima tubamo umunsi ku munsi. Hari udukurikiye uri kumva iyo topic imureba agize icyo ahindura cyangwa se agize icyo ageraho mu buzima, kubera ko buriya ubuzima bwacu bwa buri munsi dukwiye kubaho twiga umunsi ku munsi. Iyo ubyutse ukabona urahumeka ukwiye kuba wiga ibintu bishya, kandi ibintu bishya ntabwo ari ukuvuga ko wagiye ku ishuri. Ibintu bishya ushobora kubisoma mu bitabo, ushobora kubyumva kuri radio nk'uku nguku ku isibo, ushobora kubyumva abantu babiganira. Kwiga ni ibintu bihoraho kandi wakwigira aho uri hose. Telefoni yacu irafunguye 0788 2034 93 93, aho turi kwibaza ikibazo: ese koko ku bakobwa no ku bahungu ubwiza cyangwa uko basa bigomba gushyigikirwa n'ubumenyi? Dukomeza kuganira rero muri sosiyete cyane cyane mu bajene. Reka buriya tuba turi kuvuga, iyo tuvuga abajene tuvuga guhera wenda ku myaka 17, reka tubyite gutyo 17 kugeza kuri 25, usanga hari ikibazo kinini cyo kutimenya. Kutimenya mvuga ni ukuhe? Urasanga umuhungu warigwiriye arimo arirukanka ku mukobwa atazi nimba ubwiza afite ari ubwe cyangwa atari ubwe. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, ugasanga amaso yacu cyangwa ibitekerezo byacu byose tubishingira ku byo tubona inyuma ku bantu. Na narimwe ntidushaka kwiga, ntago dushaka kuganira n'abantu ngo tubamenye, ntago dushaka guhana umwanya kugira ngo turebe aho tuva n'aho tujya. Mbese twebwe turashaka kureba uyu muntu ni mwiza ni bogar. Hari n'igihe rero bakureba mu by'ukuri bakakwibeshyaho. Hari igihe hari abasigaye bavuga ko ubwiza ari ikofi. Ni ukuvuga ngo umuntu hari igihe umureba kubera amafaranga yakoresheje cyangwa se kubera uko asa bitewe biva ku mafaranga. Wewe wamureba ukuntu ameze ukagira ngo ni mwiza bitewe naho wamurebeye. Noneho rero ejeje bundi ukazatungurwa umubonye, igitangaje nuko wewe wamubonye wamubonaga muri ubwo bwiza n'ubu wa mbere mu kumukwepa. Bishatse kuvuga ko ubuzima bwacu hari igihe tuzanamo abantu cyangwa se twinjizamo abantu bizadusaba ko kubakuramo bitubane ikibazo. Mu gihe iyo urebye umuntu ufite ubwo bwiza bw'inyuma wenda afite n'ubwo bumenyi, hari ukuntu ushobora kubona ukabona rafitinga mu buzima bwawe naho ushaka kugera. Twavuze ku rubyiruko rero tureka tuvuge no kubashakanye.
kubashakanye hari ikintu kinini kiri kuba ugasanga umuntu kubera ko ahora n'abantu bose bamubwira ko ari mwiza umudamu cyangwa se umugabo cyane cyane ariko ku badamu ugasanga kubera ko ahura n'abagabo benshi bamubwira ngo uri mwiza ese uri umugabo yagukuye he ese uri umugore yagukuye he ese mbese ugasanga nibyo ahoramo ugasanga noneho mu rugo byaracitse nta condition nimwe wa muhangwa yumve wamubwira ikintu gikwiye kuba kigenda gutya uri umugabo cyangwa se uri umugore wamubwira uti iki kintu gikwiye kuba kigenda gutya kubera abo bantu benshi bamubesha mu byukuri reka mbyite bamugirira irari bamubwira ko ari mwiza ntabe yanakumva niyo mpamvu ujya gusanga ugasanga uyu munsi umuntu ari ubaka urugo atekereza ko yaruvamo umuntu ari ubaka urugo avuga ati jyewe abantu benshi bambwira ko ndi mwiza nantesha umutwe ntazamenya aho nanyuze wowe kubaka umwaka umwe ugashira ibiri gashira umuntu ari kugendera mbese nk'ugenda ku magi ngo atavaho ko marutenderi ukirukanka ukajya muri abo ngabo kandi nyamara uko bimeze uko ariko kose uko biri abo bantu bakubwira ngo uri mwiza cyangwa se abantu bakubwira ngo ntabwo ari bibi gutanga compliment ngo ubwire umuntu uramubonye ni mwiza ubimubwire ko ari mwiza ariko bigarukiraho yewe nibiba bitanagarukiraho ngaho nibwo mwamuganira ubwo bwiza bwe ntushake kubufata ngo ubuvangavangemo ibibi wowe wifiteho cyangwa se umutekerezaho ni ukuvuga ngo bwa bwiza bukwiye kuba bukubaka kurushaho kubera ko nimba utangiye kubibona wenda uri nko mu rugo rwawe ugatangira kuba nta umugabo ntimwaganira ugatangira kujya kuba hari ahantu hamwe na hamwe utajyana umugabo wawe cyangwa umugore wawe hakaba hari ahantu ubona ari ipfunwe kuba uri kumwe n'uwo muntu niwo uba ufite ikibazo kuruta uko umuntu agifite ni ukuvuga ngo ubwo bwiza buba bwarakubereye umutwaro kuruta uko bwakubera ikintu navuga ngo kigufasha gutera imbere ni ukuvuga ngo ubwo bwiza kuri wowe ubufite nk'iki nareka mbyite uko wenda abantu babyita ubwo bwiza ubufite nk'ikigeragezo kuruta uko ubufite nk'ikintu cyagufasha ni ukuvuga ngo nimba wowe ubikoresha kugira ngo usenye ibyo urimo cyangwa se nimba ubikoresha kugira ngo wemeze umuntu tuvuge n'umugabo wawe urashaka mbese urashaka kumwereka kuri umuntu wadanje ko hari abandi bagukeneye uramutaho ngaho winage mu modoka y'umuntu wenda wakubwiye ngo uri mwiza agendeye kuri icyo gusa kandi nawe ashaka kugukoresha kuko nawe nimugera imbere cyangwa se ni uko iminsi igenda yigira imbere namara kuvumbura ko mu mutwe wawe hibereyemo sandakarabu nta kintu na kimwe azagukurikiraho azageraho ahubwo kubwira ati nicuza n'impamvu waje mu buzima bwanjye niyo mpamvu iyi topic twayizanye kugira ngo tuganireho turebe nimba hari abakobwa bafite iyo mitekerereze muri uru Rwanda rwacu turebe nimba twabafasha guhindura ibitekerezo cyangwa se reka tureke no kuvuga ngo kubafasha guhindura ibyo bitekerezo bagira uko baba mu buzima navuga ngo bufite intego cyangwa se bufite icyerekezo kuruta uko baba mu buzima bw'igihe gitoye turungurana ibitekerezo rero kuri 0788234993 dukomeze tuganira ariko nanavuga ko ibyo bintu ntabwo ari igice kimwe cy'abantu gikwiye kuba kibyumva cyangwa se tuvuge nimba ari abajeni cyangwa se nimba ari abatoya cyangwa se nimba ari abakuze cyangwa se nimba ari abashakanye cyangwa se abakiri ingaragu ni twese tugomba kureba ikiri kutagenda neza hello wi mwiriwe neza neza mwitwa wande muherereye he nitanga deo uri hano mu karere ka Muhanga ariko ndaturuka Karongi murenge wa Rugabano yego deo nae ndumva ndi mu rubyiruko yego imyaka 19 niyo ngira ngo fite yego uya nawe ndumva uri muza ndaho ngaho ariko urebye mu rubyiruko bwo ruri ahanze bwo hari urubyiruko abakobwa sinda natwe bahungu si tworoshye yego ariko akenshi buriya urebye usanga twakuye n'aba bakobwa yego abakobwa ni usaba bagukuriye kandi si iyo umukobwa wifasha agataha mu rugo rw'umubyeyi ku isaha y'isaha tatu yagiye saa mu gitondo agataha akagaruka saa izindi saa tatu za nijoro ubwo uri kumva ibyo bintu koko ari ibintu ni ukuvuga ngo ababyeyi nta gaciro bakibaha ababyeyi babafashe nka bagenzi babo
ariko rero wibuke wibuke ko ari nababyeyi nabo bitwara ukuntu gutuma abana babo bafata gutyo aya kesha abana turakabije rwose ye hari ubwo buzima abana bari kubamo niyo mpamvu turi kubagira inama hakaba nababyeyi nabo tubagira inama z'ukuntu bagomba kubana n'abana babo niyo mpamvu iki kiganiro twagishyizeho kugira ngo turebe mu mpande zose turebe ari urubyiruko ari abajene bari mu rukundo ndetse n'abashakanye kugira ngo hataba hari na hamwe hari icyuho tugende dutwaye ibintu byose ku murongo yego ariko se mhm umubyeyi nimba ari kumva radio aka kanya yego urubyiruko ruri kuyumva muri aka kanya ni urubyiruko ruri kwemva rwakagombye kumva ari rwo rwinshi yego ruri kuyumva ni rukeye yego ubu urubyiruko rwishyirwa ibere mu byarwo urutaye mu byarwo tami muri zaraze n'ukwicurangira indirimbo zo kuri n'imune na kuvuga ngo barajya ku maradio kugira yute na kintu bashaka kumva kuri radio ubasha kumva kuri radio ba nabo bakoranye ibitekerezo bikagira akamaro ariko ibitekerezo byo kuma nukuvuga ngo urubyiruko rukwiye kuba rugira icyo ruhindura kugira ngo nababyeyi hari uruhare rw'urubyiruko rufite rugomba kureba kure naye mpamvu iyo muri iki kiganiro iyo tubwira urubyiruko tubabwira ko bakwiye kuba bagira imikurire bapanze nukuvuga ngo ubuzima washyize kuri gahunda ukavuga ati ngiyewe ngeze kuri urwego nzakora iki bizagenda gutya kugira ngo nubwo waba ufite umubyeyi utakwitayeho wowe ubuzima bwawe ububwitayeho noneho kubera ko tuzi neza ko hari ababyeyi bataganiriza abana babo mu mikurire ndetse no mu buryo bwo gushaka ubuzima wowe nubyumva mu kiganiro ukabikoraho bizatuma abagukomokaho n'abakuri imbere nawe wabera umujyanama yego rero kubera ko twirinda nako si no kwirinda nago tugomba kubaho ubuzima duteragirana ikibazo ahubwo dukwiye kuba tubabanyira ikibazo no kuvuga ngo nimba ikibazo kibaye nimba urubyiruko uyu munsi ruri kwiyandarika nago ruba rwajyanye n'ababyeyi wenda ababyeyi baba barushyigikiye ariko se wowe ng'urubyiruko uribona hehe mu myaka 20 iri imbere yego ngiye kugira twese ariko twibona uko ngiye nibona ariko ngiye byanjye harimo abo mbashe nyine kuryama inama buzima barimo tugenda n'abishuti zanjye ariko nkabona y'ukubabwira ni nko kutinyuma yahuka ubwo rero iyo mbabwiye ukabona ntabwo bari kubifata nk'ibintu byumvikana nyine urabareka kuko nta kintu wabakora ariko ngiye hari azaza mba ndi kureba nguyo ndi kupanga yego ubwo yakinkunda nabigiye nayo ngeze mu myaka 17 gutyo yego bimwe byo guhara ari ku ngubu nta kuvuga ngo nta mukobwa hanze nakita ngo ni wanjye se cyane iki cyane icyo utagomba gukora nuko nkuko twabiganiriye uyu munsi ntabwo ari ukureba umuntu ngo umurebe hanze ukwasa ngo wumve ibyo byagufasha byonyine kuba umenye uwo muntu cyangwa se kuba wamushyira mu buzima bwawe yego ugomba kubanza niyo abaye ari mwiza ni byiza ariko ugomba kureba nimba n'ubwiza bw'imbere ariho handi tuvuga ubumenyi ibintu byose abifite kugira ngo bisupportinge bwa bwiza afite inyuma ubwo yongeye mu aho ngaho muri ako kanya aho ngaho ntabwo mbasha kubona ubwo bwiza mu gihe natabasha kubona bose n'abafashe nk'ibisanzwe yee ni ukuvuga ngo rero icyo wakora buriya ubuzima ukuntu tububaho uhereye uvuka yego igihe cyose utangiriye kumenya ubwenge n'ibyo ababyeyi bagushyiramo niyo mpamvu tuvuga ngo ababyeyi bagukwiye kuba baganiriza abana babo yaba ari ubuzima busanzwe yaba gushaka amafaranga ibyo byose kugira ngo umwana agenda akurana nabyo noneho wowe uko ugenda ukura neza uzamuka neza niho uzahurira na wa muntu wawe wa nyawe atari wa wundi wishushanyije kubera ko imbere yawe uzahahurira na wa muntu nawe umeze nkawe Jero nanjye nibyo mbari kushyira ku mutima ariko ngize umuntu mbijyama inama akabyemera ubwongo turagenda na nyine ubwoho tugiye inama na wapi acukwe buri wese akwiye kuba ari ijisho rya mugenzi we kugira ngo dufatanye turebe ko twasova benshi cyangwa se twakiza benshi ibyo byo yenda tubasha kubikora ariko iyo byanze ntabwo bijya byangura komeza uramureka kuko nta kintu wabihindura oya buriya umuntu hari ukumureka wamwigishije yego icyo gihe we ntacyo ubumubazwaho na bibiri bivugaho
ariko haru kumureka ntacyo wamwigishije nawe ubibarwaho. Ni ukuvuga ngo umuntu wumvishe buriya ashobora kukuvaho ubona atumvishe ariko igihe cyo kikazamwumvisha. Kuruta uko umuntu wamwihorera noneho n'igihe cyamwigisha ntamenye ko kiri kumwigisha akagira ngo ni ibisanzwe n'abandi niko bimeze. Ni ukuvuga ngo niyo mpamvu kwigisha no guhozaho, niyo mpamvu mu kiganiro tugaruka kuri izi topic kugira ngo wowe uri aho ngaho ugira abo wigisha cyangwa se ubabwire uti njyewe wenda ndabona mutanyumva mujye mukurikira ikiganiro ku wa mbere no ku wa gatandatu. Icyo gihe bazumva ko ntabwo ari wowe wenyine, hari n'abandi mufite imitekerereze imeze kimwe. Yego, ubwo yenda bwo babashe kubyumva atari njye njyenyine bibabwiye, yenda bwo bashobora kubyumva. Iyo umuntu yanze kukumva umurangira handi yakura ibyo wari uri kumubwira mu yindi version cyangwa se mu bundi buryo. Yego. Nibwo bufasha tugomba gutanga. Yego, murakoze. Yego. Murakoze. Ariko se ushobora kumubwira nka gutyo. Amara kumubwira akaba radio. Yashize akumva makuru wapa ita yikomereza. Oya, umubwira amasaha nawe none se wowe wamenye Love and Life gute na hari ubwo twagutelefonye ngo tukubwire ngo Love and Life igiye gutangira. Papi ngiye nagiye gutya mitanyigo kandi zi radio nakuma nka kesha usanga ndi kuzicuranga nkunde radio zigira ibiganiro ngiye akesha. Urumva rero nimba warayiguye huko tuvuga iki kiganiro kizongera kuncika. Yego. Nundi nayigwaho nuko bizagenda cyangwa se nutuma yigwaho ashobora kukwereka ko atabikunze. Ejo yashyiraho akumva turi kumuvugaho nawe agahita akomeza agakurikira. Yenda rwo bishaka gukunda ariko nyika muri njye hari nkabangahe maze kubiganiza abona bari kunyumvira ubwo yenda birakunda kabisa. Yee, bigomba gukunda, jya wizera birakunda. Yego, birakunda, mba mbabona ubwo nagiye mbishyiramo mbona biri kubakunda abandi bikanga ubwo nkabarika gutyo nyine. Ya, urumva rero, urumva ugomba guhozaho, ugomba guhozaho, kwigisha no guhozaho no kwiga no guhozaho. Yego. Nsaka nimakoze ibihe byiza. Urakoze umugoroba mwiza. Murumva rero ko mu mpande zose ni ikibazo gihangayikishije, ariko none ni ikibazo gifite n'ibisubizo. Ni ikibazo dushobora gufatanya kugira ngo twese dufashe abashoboka ndetse nabo bafasha abandi kugira ngo ubuzima turusheho kubuhindura. Rero ndabona iminota nayo iri kugenda igana ku musozo w'ikiganiro, ariko nk'uko mubimaze kubimenyera iyo turi gusoza ikiganiro mbere yuko tujya inama, hari icyo twita did you know tuganiraho kugira ngo tunabagire inama. Reka twakire umuntu wanyuma kuri telefone ubundi dukomeze dusoze. Isi wefe malo? Hello? Halo? Halo? Oui, mwiriwe neza? Mwiriwe. Mwitwa bande, muherereye he? Ishimana mwiriwe kwa Magana Nyakairo. Ishimana tubwire, ikiganiro wagikurikiye? Yego. Ne tubwire rero cyo wumvisha cyangwa igitekerezo cyawe cyangwa inama yawe. Ni ukuvuga ngo hari icyo mwaganiriyeho gendanye natwe bana bato nyine, umwana muto ufite imyaka 17. Yego. Ariko n'aba babyeyi bacu rwose ntabwo imbaraga hari igihe ababyeyi ubona ati ukabona abana bari hasi nyine baragendera mu bintu yo kuyagara ariko ugasanga n'ababyeyi nabo ubwabo ntibabishyiramo imbaraga kugira ngo abana hagati aho nyine ugasanga no kuba waba tuba tugendana tubagira inama, ariko ukabona n'inama bagira naho n'ababyeyi babo ukabona aho bihuriye nyine bigatuma ukabona bameze kimwe ugasanga baraduseka nk'uko kose nyine. Ukuntu bimeze rero buriya kubera ko ikibazo kiba cyabaye ikibazo nyine kuri ku bantu bose uko bigenda. Iyo ubonye ababyeyi bameze nk'urubyiruko tubona cyangwa se urubyiruko rumeze nk'ababyeyi tubona uyu munsi, inshingano zihita zihinduka izawe. Nk'uko uyu munsi nanjye mba navuye mu bindi byose mba ndimo nkavuga n'isaha iragezerekanye kuganiriza abanyarwanda mbagira inama ku buzima bumeze,
nanjye nkashaka nkashaka ibibazo biri hanze kugira ngo tubiganireho no kuvuga ngo uko njyewe mfatanya nawe nkafatanya nabandi bigenda bihinduka kandi noneho ibibazo bihari ntago bivuga imyaka no kuvuga ku myaka yawe ufite abo mugendana utangira ubigisha cyangwa se nawe ukababwira amasaha y'ikiganiro kugira ngo bumvemo ibi bafitiye umumaro kurutuko babaho ubuzima bwo guhuzagurika ta mwadukoye rwose iki kiganiro kirimo ibintu bidufasha nge ndambwira nshuti zanjye rwose ko namenye ibanga iki kiganiro gusa nyine benshi bitewe n'ukuntu bikundira umuziki n'ubwo bari bari kumwe yatinze kibagiye ngo bansohoka ariko nkavuga ati mwaretse naryama ku mitondo ari akazi namwe muryamye ko mu itondo byaba akazi kandi nta kibazo ariko nyine ukumva ntibanyumva nki wapi buriya rero buriya abantu ntabwo ari ukuvuga ko baba batakumvishe gusa ndabwira ati basi mujye mugira mwumve n'ikiganiro rwose nkabahisanije kunyumva bikabagoranye ugasana umuziki buriya ukuntu ubuzima bumeze ntabwo abantu bose bumvira ikintu icyarimwe ushobora kuba waracyumvishe wowe icyo kukigufiteho akamaro umaze kukibona noneho nabo bashobora kuba isaha yabo itaragera ariko kubera amatopiki tugenda tuganiraho ahindura ubuzima nawe akazaba rimwe avuga ati reka nipfe kumva ibya wa wundi abambwira ugasanga niwe turi kuvuga ubuzima bwe agahita ahinduka yego ndabakunda cyane rwose gusa mujye mugerageza n'aba babyeyi rwose batuyobora bajye mujye mwagerageza nabo mubibandaho mubabwize turababwira rwose kubera ko ikiganiro Love and Life twaje gufata impande zose kugira ngo duhindure ubuzima bwa buri munsi murakoze mugire ibihe byiza urakoze cyane kandi ujye ukomeza gukurikira Love and Life mwabyumvise rero abantu baradukurikira kandi iki kiganiro kimaze kuba ubudasa ku maradiyo yose kubera ko hari abantu kiri gufasha cyane kandi bikabahindurira ubuzima ni nayo mpamvu dukomeza kubazanira topic zitandukanye zituma ubuzima bwabo buhinduka rero tugana ku musozo reka tujye muri ka gace ka did you know aho tubabwira ikintu cyatuma witekerezaho cyangwa se ikintu cyatuma ubuzima bwawe buhinduka cyangwa se ikintu cyatuma hari intambwe imwe uvaho ukajya ku yindi muri video y'uno y'uyu munsi rero mbere y'uko mbagira inama turavuga ngo ubwiza bukurura benshi ariko indangagaciro n'ubumenyi bikaguhitiramo uw'agaciro ubwiza bukurura benshi ariko indangagaciro n'ubumenyi bikaguhitiramo uw'agaciro nsoza rero nagira ngo mbagire inama yuko mukwiye kuba mubigenza cyangwa se dushingiye kuri topic twaganiriyeho ikintu cya mbere nuko ni byiza ko ugira ubwo bwiza ni byiza ko ugaragara neza ni byiza ko abantu bakubona uri mwiza waba umuhungu cyangwa umukobwa ariko ni byiza kurushaho ubwo bwiza bupakiye cyangwa se buhetse indangagaciro n'ubumenyi bituma wowe nunavuga bwa bwiza bwawe bugumaho ni ukuvuga ngo hari abantu ugasanga ni mwiza ariko ibyo avuga bimugira mubi rero dukwiye kwiga guhuza ubwo bwiza dufite bw'inyuma tukabuhuza natwe b'imbere ubumenyi ntabwo ari uko wagiye mu ishuri ubumenyi ni ukumenya ngo mvahe ngeze he ndagana he ikindi cya kabiri ese njyewe muri njyewe ni izihe ndangagaciro mfite ni iki umuntu yandeba naba ni iki navuga cyangwa se nakora umuntu uri hanze yanjye yakibona akabona ndi uw'agaciro ni ukuvuga ngo iyo udafite ibyo ngibyo bwa bwiza bwawe bushobora guhinduka at any time cyangwa se igihe icyo ari cyo cyose bigatuma noneho wowe nawe ubwawe muri sosiyete wigira igicibwa kubera ko bya bindi wacuruzaga bigaragara inyuma nta bigihari ariko iyo ufite bya bindi by'inyuma ariko ukagira n'ibindi birimo imbere ahihishe aribyo twita indangagaciro bituma waba ufite ukusa waba udafite ukusa ukumvishe akubona muri ubwo bwiza ikindi kugira ngo buri wese yitekerezeho cyangwa se buri wese yumve ko nta kiba cyahindutse kindi gikomeye nuko
buriya nta muntu mubi ubaho. Ibi tuvuga wenda ndabije kubyita kugaragara neza cyangwa se isura na muntu mububaho bitewe umuntu aba mwiza bitewe n'umureba. Ushobora kuba uyu munsi wenda uwumva uri mwiza uri igitangaza cyangwa ubona abantu baguruye uri mwiza ariko ejo ukabona bahururiye undi. Waje ukurenze. Ni ukuvuga ngo umuntu mwiza ubu ngubu inama nagira uwo ari we wese ni ukuba mwiza mwimbere kubera ko ijambo usohoye cyangwa se ikivuye muri wowe gishobora guhindura hanze hawe kandi ikindi gishobora kugeza heza hashoboka mu buzima. Rero ikiganiro ni Love and Life, ndizera neza ko ikiganiro cyabafashije kandi ndizera neza ko hari icyo dukuyemo nk'umuntu wenda waba yagize icyo amenyamo cyangwa se yungukamo ni byiza, ariko nawe wenda utarubizi gutyo ni byiza kubimenye, ariko nawe wabimenye ni byiza ko ubisangiza abandi byaba na ngombwa ukabiganiriza benshi kugira ngo nabo bahinduke. Rero ikiganiro cya Love and Life, mwakoze kubana nanjye mu gihe cy'isaha n'igice, ndizera ko twagize ikiganiro cyiza. Ariko ubaye wacikanywe tugira imbuga nkoranyambaga cyangwa social medias ushobora kujyaho ukabona ikiganiro cyaba cyagucitse. Social media za Isibo ni kuri Facebook ni Isibo TV, hanyuma kuri X ni Isibo TV official, hanyuma kuri Instagram ni Isibo TV Radio, hanyuma kuri YouTube ni Isibo TV and Radio official. Aho ngaho kuri YouTube ni muho mushobora kubona ibiganiro byatambutse n'ubu byo twakoze kwa gatandatu, ibyo twakoze kwa mbere biriho n'iki ngiki kita kijyaho bitarenze kwa mbere muwa mwakibonye. Hanyuma ushobora kumva ufite igitekerezo wajya uduhamagara cyangwa se ushaka kwamamaza mu kiganiro waduhamagara kuri 0788255571. 0788255571. Ushobora guhamagara iyo nimero ukavuga ko ushaka kwamamaza mu kiganiro Love and Life, hanyuma bakakubwira ibisabwa, hanyuma natwe bakatubwira ukajya wamamaza mu kiganiro. Rero nanjye wabagezaga ikiganiro mfite imbuga nkoranyambaga kuri Instagram nitwa didimuke akarongo ko hasi cyangwa underscore D4D nababwiye ko ni D4D. Ubwo ni ukuvuga ngo ugiyeho wamfollowinga, hanyuma ukajya ubyandikira kuri Instagram tukavugana nta kibazo, hanyuma kuri Facebook ni Didier Muke, kuri Twitter cyangwa se X ni Didi Muke, n'ahandi hose ni Didi Muke kuri social media ndiho. Hanyuma ushaka ko tugutumira mu kiganiro cyangwa se ushaka ufite igitekerezo cyangwa ufite ikibazo wanyandikira kuri nimero yanjye, ni kwandika kuri WhatsApp 0783 586 0783 586 86. Rero mwakoze kubana nanjye, nge wabagejeje ikiganiro nitwa D4D nk'ibisanzwe. Hanyuma ikiganiro cyacu nakagaruka nshimira equipe technique twabanye nayo, Bishop wadufashije kugira ngo ikiganiro kibagereho gatanu kuri gatanu, ndetse na equipe ngari yose ya Isibo ibagezaho ibiganiro bitandukanye. Turabashimiye, mukomeze gukurikira Isibo 98.7. Twebwe nakagaruka.